Je vais
Murakoze cyane rero ubwo twashishikariza abayobozi b'uturere gukangurira abantu kwibaruza bakajya mu rugaga rw'abavuzi gakondo agarwanda network bizaba byiza kurushaho kuko nta muntu n'umwe uzabasha kugera kuri izi nzira atabashije kugira ngo amenywe amenyekane aho atuye aho akorera tumenyereze ko umuntu ari umuvuzi gakondo. Tugeze mu mwanya wa presentation ku bantu bagize komite nakwihangana mugahaguruka reka tubamurikire oya ntabwo ari vesori komite yo ku rwego rw'igihugu murihangana muhaguruke dufite inzego nyishyane mwarakoze. Ntabwo rero muri butuze kuba mwarakoze murakomeza ahubwo ari nk'urugendo rushyushye kuko gutangira biroroha gusoza bikagorana kuraje kandi nanjye nk'umubyeyi ibyo mutugaragariza nka komite tuzakomeza tubabe hafi mutugire mutugishe inama tuzabafasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Mwakoze cyane rero nisubiye mu magambo mwakoze abari bugende mugendane n'Imana yo mu ijuru abari busigare dukomeze tugumane tuganira ndetse n'abandi mwese mwaturutse hirya no hino bafitanye ibikorwa reka twerekeze iyo ku meza dufungure igikorwa cy'umuhango wo kurya maze ubuzima bukomeze burakoze cyane Imana yo mu ijuru. Ndetse n'andi mazina abarozi tukumva ko turamutse tubashije kubona iyo transport twabasha kugera ku bavuzi gakondo bihereye mu turere mu ntara ndetse no ku rwego rw'igihugu bikagera ku bavuzi gakondo hasi nyirizina. Dufite izindi mbogamizi zijyanye no kuba hari abantu benshi dufite kuyobora abantu bari kugaragaza ubuvuzi gakondo buvuguruye ubuvuzi gakondo buvuguruye muragenda mubibona hariho ugiye kudufasha mu bijyanye na presentation yaza kuba hafi nawe akatunyuriramo mu ncamake hariho uburyo ubuvuzi gakondo butari bumeze neza murabizi mwese uko muri hano ibyo twasabwaga kubyuzuza no kubyubahiriza ntabwo byari bimeze neza ariko minisiteri y'ubuzima ifite mu nshingano zayo biba ngombwa yuko itwereka umurongo tugenderamo natwe niyo mpamvu twagize ngo tuyereke imirongo migari twifuza kunyuramo kugira ngo tugere ku iterambere rirambye kugira ngo ubuvuzi gakondo buve ku rwego rwo hasi bugere ku rwego rushimishije. Iyo mirongo migari rero ndaza kuza kucishamo mu ncamake nk'uko uri mu president Pasi agiye gutangira kubivuga rero nkaba mbahaye ikaze nyuma y'iyo mirongo migari nimumara kuyigaragarizwa ku mpande zombi abumva icyongereza murareba murasoma abumva ikinyarwanda nabo ndetse n'ab'igifaransa mu ndimi zombi ururimi wumva rwose urifashisha igitabo byanditsemo kugira ngo ubashe kubisobanukirwa no kubisoma rero nyuma yaho nibura mu masanga ari hari uburyo turi buze mu masaha yine na mirongo itatu nubwo amasaha yaducitse muri ihangana turaza kurocinga iriya rekomandasiyo mu mwanya w'ibibazo n'ibisubizo turareba abafatanyabikorwa bacu uburyo turabereka imirongo migari icyo badufasha aho ba inama batubwira nubwo batigeze badutererana ariko turacyabakeneye kuri byinshi turacyari abana mu bitekerezo ariko tuzi neza yuko iyo umuntu mubyeyi akuri imbere ugukuriye ukuruta kuri imbere ntabwo ushobora kuyoba kuko wakwereka inzira nziza kugira ngo utazari gusaza utayivuyemo rero mwakoze cyane reka presentation itangire babereke imirongo migari uko ihagaze n'uko yateguwe ndetse turaza gusoza tuza kuganira ku cyerekeranye n'umunsi mukuru nyafurika wa kuri 31/8 uburyo ubuvuzi gakondo yizihiza uwo munsi bitewe n'uburyo afite ubuzima bwa benshi mu biganza uburyo uwo munsi twazawukora kuko dukeneyemo byinshi byo kugira ngo tuwunezerwe mu mujya umunsi mukuru usaba kurya usaba kunywa usaba transport usaba kuba uri areze mu mutwe ariko ibyo byose ntabwo twabishobora turakomeza dufatikanye n'abafatanyabikorwa bacu murakoze mukomeze mugubwire iyo minisiteri y'ubuzima ikatwitaho ngo itube hafi
zireza yuko rwose muvuzi gakondo bari afite kwita cy'ubana aho twabujijwe kujya ku maradiyo abandi bakisikuru bakoresheje umupfumu abandi bakafata abajyane bagashyira mu macupa ndetse n'abandi bagakoresha imiti idakwiriye tushyara akajagari nitwe mu Rwanda twaboneka ko tudakwiriye natwe turahaguruka abanyira umwuga turwanya ibyangiza umwuga muyobozi waturutse muri Minisiteri y'Ubuzima turagutumye kugenda utubwirire ubuyobozi Minisitiri w'Ubuzima mu butumwa tugiye kuguha mutubwiriye ngo turagukunda cyane hari rekomandasiyo hano urigira imbere hano ariko ambuka uyigereze abafatanyabikorwa bacu bayifate ihangane wigire hejuru hari rekomandasiyo dufite hano iyi rekomandasiyo niyo yaduhesheje uburenganzira bwo kuba twakomezwa gutekerezwa mu mubare ikiniga muri hangana cy'uko mutwitaho Minisiteri y'Ubuzima bakora Abanyarwanda gushyiraho gutoresha gushyiraho komite nshya kugira ngo tubashe kugira umurongo mirongo migari tugaragaza ubuvuzi gakondo rero Minisitiri w'Ubuzima twamushimira cyane nubwo atabonetse ko kumuzirikana kandi ko kumukunda Gracias.
aho noneho niba focusinga wa mu fatanye bikorwa uya mbere kuko amaproje yakorwaga twateguraga amaproje mu office yacu twebwe noneho tukajya ku implementinga hanze ariko ubu n'ukuvuga ngo itegeko ririho n'ukuvuga ngo turashaka tubanze tugiranye na private sector twumve private sector afite izihe mbogamizi mu gukora ikintu runaka urumva sinzi niba mwumva itandukanyirizo rihari mbere twebwe twashakaga ikibazo mu bushakashatsi tukajya kugikemura ariko uko twacyumvishe bishobora kuba bitandukanye n'iki no kuri filiti no kuri tele byari bimeze bite ndatanga nk'urugero wenda hari imbogamizi ufite turi muri filidi ya habo medisini cyangwa imiti iva ku bimera hari imbogamizi wowe ufite mu gukora umuti runaka ibyiza ni ukuvuga ngo turabanza tugere hahandi nka buri rwego wari ubigejeje hari n'urwo wifuza ko bigeraho urumva ko igitekerezo turakora poroje tuyivanye kuri wowe aho kugira ngo twebwe dukore poroje twari turi mu bushakashatsi ubu rero uwo mugambi uracyahari kandi twizera neza ko uzagenda ugira umusaruro kuko niba wari umaze gukora umuti umaze gukora extraction ugeze ku rwego wakora wenda nka pomati umuti wa pomati ushobora kuza noneho uti ngewe aho nari ngeze nta ukerekana imbogamizi n'aho washakaga kujya ariho nirida rero ishaka ko abantu batandukanye muri domaine zitandukanye zo kwita value chain bazajya habaho icyo bita open calls nirida izajya ivuga ngo nk'urugero nk'uyu mwaka ubu turi muri mu bijyanye na banana product ziva kuri banana iyo open call ndumva hari abayikurikiye yaratambutse abantu bari muri iyo business murakoze cyane kugira ngo ndero ngire ndibwire twashaka biseba abakora mu kigo cy'iterambere abiri mu ishami rya investment cyangwa se ishoramari abashinzwe guteza imbere ubuvuzi ngira ngo nagiye mbashimira rwose ko mwabitumiye aya mafatanyabikorwa ngira ngo rwose bari n'impungenge nubwo ntari yaba ikibazo cy'umuntu wabarira ati mujya kudutekereza kuba twitabiriye kuba mwatumiye byongera ko tubatekereza mu byo dushinzwe ni guteza imbere mu bintu bitandukanye dushinzwe harimo guteza imbere ishoramari ishoramari cyane cyane hari sectors zo kwita projekiti sectors cyangwa se sectors zo leta yashyize imbere zo tugomba kwitaho kurusha izindi ubuvuzi ni imwe muri izo ngizo hari ubuvuzi hari uburezi hari mining hari n'izindi zitandukanye ariko heri cyangwa se ubuvuzi niyo ya mbere uzo duteza imbere ari mu gihugu cyangwa se tureba na investors baba hanze ni ibintu twifuza cyangwa dushaka cyane ko ubuvuzi gakondo bwatera imbere kuko iyo tubahamagara ngo muze mwe mwiyandikire kampani duteze imbere abatera abashoramari baciriritse tuba tureba abantu bose ntabwo tuvuga ngo turatoranya uyu ntabwo asuye bivuga rero ngo muteye imbere mpamvuna dufasha cyane no kurushaho no kunoza za nshingano zacu dushinzwe za buri munsi rero tubafasha dutewe na bintu bitandukanye cyane tubafasha muri registration za kampani zanyu icyo twifuza ni uko mutakora muri bwa bwihisho nubwo ko mwava ahagaragara kugira ngo n'abantu babamenye bamenya ari uko mwaje kwiyandikisha tukanica muri andidi ibijyanye irafunguye tukaba dufite abantu babafasha ubundi kwiyandikisha kuri interineti ariko utanabishoboye waza kuri andidi hari abantu baba bagufasha isaha ari yose bagufasha kwiyandikisha bituma noneho na bwa buvuzi bwawe bugaragara bukamenya mbona gukorera wa mwarimu nk'uko perezida yabivuze gukorera mwihishe tuzi ko wabuze gakondo ubajije umunyago bakorera mu musanari nk'uko mwabyigaragarije bivuga rero ngo niba ari umwuga reka tubukoremo ishoramari reka twe kuba dukorera ahantu hadasobanutse
Jean-Paul,
agaruze hano nawe bakubone ngo bitatane na bora ryaje hano nabo bora nawe ni hangana teri ntambwe aba bantu mureba hano kuri intara y'iburasirazuba haguruka suhuza bavuze gakondo uriya yitwa gadi urakoze cyane aba bana rero mureba